Umwana wabangutse. Eh wowe bwira umumotari uze nugera ahantu hari akapaka 2002. Ehe murahita mumanuka. Eh ushatse wabanguka mwana abantu. Baba barahari. Uza abantu baje. Eh. Oya turazi ikintu we banguka turabaradufata ye. Eh. Oya oya ngwino ngwino. Tutangira se wowe. Tutangira rwose. Makani bahageze? Ya abantu barahari. Yababwiye bakaza se. Iyo ubaze baze bakurikije mu nimero yawe uko bagiye ba. Ntakavuye ntakavuye rwose. Umwe umwe pe. Okay. Asubu nawe waje muri casting. Kumva nanjye naje muri casting ariko njyewe nibyo muntu wa mbere ubanza ufite ubwoba ahangaha nta n'ibyo. Ubundi ubwoba nta kibazo natwe twatangiye gutya ariko nubwo nta muntu yari yagiye ariko bizaza. Mbese ubu ngaho abandi bose siko batangiye. Ariko nukwiye. Ni murojezi urabona hari ibirenze bye n'umugabo umuntu umuzi utarahamagara umuntu kuriya twese twumva ahubwo ruzi bagarutse kuhamagara abantu we mwageze mwese cyangwa hari n'abandi bataraza ndakorana n'abahari ndabakorana n'abahari kambahe nimero yakira ubu ni kangahe yakira muhiri imwe yakira karindwi ngongo eh umukobwa na ngo urashaka gukina filime yeah okay ngiza cyane ambo mwakira namwe iyo nimero niyo uri bugendereho winjiramo hadiya urumva eh we ngongo ndaje mbahamagara umwe kuri umwe ya ndaje gato ndaje gato Duhamagare nimero rimwe. Nimero rimwe. Yes. Injira. Gite. Nibyiza. Yitwa gute? Yitwa Nisha Fleur. Inde? Nisha Fleur. Ufite ubwoba. Nashaka gukinisha filime ufite ubwoba none wabugize neza urumva uzagutahana oya nyine ubwo ari filime nakiranja bukaza bigize ukina wa filime oya ufite imana ndayikubwiye wayibwiwe n'iki niba utarayikinye kera nkiga muri primaire nyine ndakinaga matiyasi wenda muri secondaire hanyuma nyine abantu bambwira ko mfite imana y'ubukina ninde wakubwiye ko hano turi muri casting ya teatre ni teatre nyine na filime nakinaga ku ishuri watangiye gukina filime kandi urayikina ku ishuri nyine niho nabikoraga ushobora kwirya ushobora gukina wirya ndabishobora Sawa rero waba ugiye hanze tubwire nimero kabiri aze ni byiza nitwa Rwego Rwego uri umuhungu okay amakuru yuko hagiye gukinwa filime yo kwera nabikuye ku mbuga nkoranyambaga abagenzi banjye barabimbwiye twafiga muri secondaire filime tugiye gukora rero dukeneyemo umurambo ushobora gukinamo umurambo wabibwiwe n'iki wabibwiwe n'iki wabibasha hari abantu babimbwiyeho benshi papa na mama na bakuru banjye bo bajya babimbwiye bajya bambwiye ngo wapfuye uhagaze n'ubundi none ko dukeneye umurambo wapfuye uryamye gusa ubwo mfiteho uburambe mu kazi bwo gupfa mpagaze urumva no kuryama nabyo nabishobora uba wumva uramutse upfuye washyingurwa he nashyingurwa aririmbi irusororo numva ariho ahantu heza nashyingurwa
ariko ni miryango igiterateranya bigakunda ubwo nanjye niko byagenda muri filime kwanditse kugushyingura mu murimo ngo byagenda gute nzabikora niyemeje gukora akazi kose kajyanye no gupfa muri iyi filime napfa ndi kureba twe turashaka umuntu wapfuye n'ubwa mbere wabwiye gupfa cyangwa ushaje n'ubwa mbere wabwiye gupfa ryanjye n'abandi bambwiye ko napfuye experience ikindi nta n'ugura apfaho n'inshuti yawe mupfa nk'amafaranga cyangwa ikindi kintu watubonera isanduku y'okazio isanduku y'okazio hari umuvandimwe wanjye uherutse gupfa ariko byashoboka ko ubungubu isanduku yarabuze oya yishwe n'indwara abishobora ko yaboze kereka kujya nko mu gakinjiro mu gakinjiro nabi nshyashya turashaka isanduku y'okazio ariko twapfa kumufata apfa gusama n'ubundi yapfuye yagerageza ashobora yakwigana ubwa mbere ubona wabora nko mu gihe kingana iki ni nka nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa ntabwo dushaka uwo ngo duhamagare ntibirenze icyumweru byakabije kandi nabwo kurumva shutingi kugira gute bisaba bije biragora cyane birahenda cyane turashaka umuntu wanuka hashize nk'icyumweru isuku y'icyumweru urumva batumije twaramwe umuntu mu minsi y'igishoboka tuzababwira tuzabamenyesha nako uzagira uko idashira hamagara ugukurikira ugende neza batakugonga muri iyi minsi abantu barimo barapfa ukurikira ninde warya enda hano Ni byiza. Jackson. Kora n'ingofero. ijwi shaha ndabona uri umusore nimuroje wamize ibiki kutavuga cyane ngo twumve ibiryo umuceri n'ibishyimbo nimuroje hano dufite filime tugiye gukora muranyumva neza ugiye gukina nk'umuntu warakaye ushobora kurakara ni akanya gatoya n'ubundi muri filime se muri casting ya filime ni akanya gatoya ushobora kuba warakara kwereka umujinya wawe narakaye naruzi nari no guhekenya amenyo oya ok noneho turashaka kubifiringa umujinya uzamuke ubone ko imagine usanze nk'umugore wawe barimo kuguca inyuma ari kunca inyuma gute suku baryamanye se ariko namwe mwamenya gusetsa umuntu nyine nuko nyine bitashoboka ubwo se urumva nyine bibaho gusa nyine mbafashe wakora iki rero bigenze bityo nyine suku mbere nabigenza nyine kandi bitabaho kwako namwe mutera urwenya kabisa byibaze byabaye nyine byabuteze nyine kandi bitashoboka ubwo urumva bibaho nyine urakara nyine urakara wagerageza ukarakara cyangwa se n'ibintu bitabayeho urumva umva nkubwira aryo witwa
Nimuroshi. Ugeze mu rugo. Usanga mama wa yapfuye wabyitwa mu gihe. Yitwa niki? Wenda akanseye. Akwarafaze. Hein? Mama wanje pwese nyoko yapfuye we nanyo kugira. Mukuza mutesha abantu mutwe ngo baze mu casting muri filme nibingi impambwira abantu ngo mama wabo yapfuye. Wese mama wa yapfuye. Wewe mama wa gende bino filme byayo gende fwemo nda nigende. Okay, what is it?